Uvuga nyuma y'ikibazo nari nkubajije, ariko nyine kigomba guhererekanywa nyuma y'uko kigeze kwa Ah, na Nyakarundi arahari. Waza wibaza Nyakarundi. utari he? Ahubwo uyu munsi yakuyemo inifomu. Yakuyemo inifomu, bityo bari babyoroheje. Banza umunsi yabazi ko ibintu bize koroha cyane. Nyakarundi akaba yariye igikombe. Ukurikiraho ni Afande Mupenzi, umugore w'ingabo zirwanira mu kirere. Igikombe kigeze mu maboko yawe. Igikombe kigeze Kimihurura. Ubu noneho yagifata akagiha bagenzi be bakagikora uko yambaye bashaka. Hakimanura akagiha abasivili. Iyo rero ni ikipe ya APR Football Club yegukanye. Claude ko yishimye cyane. Wow. Ariko hari wari umaze mu kanya ngo ku cyapa. Uyu munsi. Mbere na mbere kavuge ko APR FC mbere y'uno mukino niyo yasabwa gushaka igikombe kurusha Rayon Sport, kubera ko nibura Rayon Sport ije kuvuga ngo Covid ije twatwara igikombe, sibyo? Yego. APR rero agomba kujya gushaka igikombe, kuko amahirwe yo gushaka icya kabiri ni uko Rayon Sport itakaza. Noneho na ka kantu ko kuvuga ngo tutazagenda baduhetse. Kuko kugeza aya makipe yombi ari mu kibuga ntiyazasohokera u Rwanda. Azasohokera u Rwanda. Ikintu rero byasabaga ni uko ikipe ya APR yagomba mu by'ukuri kuza mu mukino igahita ibikora. Njye navuga ko mu by'ukuri igice cya kabiri APR, Rayon Sport yarahindaguritse kuva ku munyezamu Khadime Ndiaye wavuye mu izamu, ku ba Fall Ngagne bavuyemo, ibyo byose. Rero APR agomba gukora ibishoboka byose umuntu watuje. Ikindi rega yaranahindutse staff yabo, kubera ko abantu batangiranye Rayon Sport ntabwo bari kwitora. Ibyo byose rero byumva ko byagiye biyobora ikipe ya APR FC guhita yifuza kuba yabikora. Ikindi ni uko yaba Kasa ndetse yaba n'umutoza batubwiye abalatéraux, impande za APR zakora cyane, kuba yaba kwa Ouattara ndetse na kwa Gilbert, ndetse birakunda ikipe ya APR itwara igikombe. Ubu rero ni motivation yo kuvuga ngo iki turagitwaye, ese ntibacitse intege? Reka cyo tujye gushaka ikindi. Ya, ni ikipe igiye gushaka n'igikombe cya shampiyona. Ibyo ni ibyishimo kuri kapitani w'ikipe ya APR Football Club, akaba yitwa Claude, uri gushyikiriza igikombe bagenzi be. Igikorwa remezo cyiza ubuyobozi bw'u Rwanda bwatwubakiye, barahindura itara tukajya mu mwijima tukagaruka mu rumuri. Nta bya bindi ngo itara riraka mu minota 90. Oya, bari kubikora uko bashaka. Iyo ukanze rihita ryaka, ntabwo ari hano. Ikipe ya APR rero ku buryo bw'umubiri ikaba itwaye igikombe cy'amahoro 2025, igikombe cya 14, mu gihe cyo Rayon Sport yakurikiyeyo ifite ibikombe bitanu. Félicitations rero ku ikipe ya APR Football Club yegukanye igikombe cy'amahoro.